Hari case ya ni hehe? Ni iya Karongi, ni hehe? Ntajya nibagirwa, ihora y'umuntu Can somebody remind me the story? Abayizi? Hari umuntu washakaga serivisi, ni umubyeyi wagombaga kubyara rwose, ari hafi kubyara, ari aho, hanyuma agera ahantu, ni hehe? Ariko mumbwire, abantu ba Karongi mugomba kuba muhazi. Karongi muri hehe? Ehe, ntabwo wizi y'umugore wapfuye? Ubwo nawe icyo ni ikibazo. Uri aho uri umuyobozi w'injiji, uri aho ntuzi ibya iyo story. Igomba kuba izwi mu mateka ya Karongi. Kuba utayizi byashoboka bite? Abantu bari mu kabineti twayiga, urayizi? Yes, ukomeze uhagarare. Yes, umugore ku bintu bya mituweli. Yes, sir. Hey. Ni umubyeyi wari ugiye kubyara, hanyuma bamubwira ko mituweli ye itameze neza muri sisiteme, bamusubiza mu rugo ngo ajye gushaka ko yayikosoza. Yarabinginze, urabyihutisha ukuntu yarabinginze, kandi byaragaragara ko ameze nabi. Yego. Yes. Hanyuma hari ku kigo nderabuzima, ajya mu rugo, hanyuma aza kuzapfira mu rugo kubera ko mituweli ye batayivalidatinze ngo asubire kwivuza ku kigo nderabuzima. Ni ikibazo cyo guhabwa serivisi mbi kwa muganga ku Ntabwo ari bijyanye na serivisi mbi, that is criminal, absolutely criminal. Ariko bijya muri ubwo ntabwo bizi. Uri hariya i Karongi, ntabwo iyo story urizi? Yese nari ndiyo, n'abandi babizi ntabwo bari bariyo. Ntabwo nabikurikiranye ko no Aho ni ikibazo ubwo navugaga, aho nahereye. Abayobozi mutagira ibintu mukurikirana, ibyo muyobora mute? Ubu uri hariya utazi amateka yaho, niyo waba waraturutse ahandi, by the way, ukajya muri ako karere kukayobora, ikintu cya mbere uheraho ni ukukamenya, ni ukugerageza kumenya iby'aho ngaho. Ntabwo bavuga ngo ntabwo ngewe, ngo ntabwo navukiye aha, ntabwo mbizi. Urajya hese noneho ubundi? Ariko iyi ni case yamenyekanye ahantu hose, kuko yaje kuvamo uwo mudamu ni ugutakaza ubuzima. Ariko babigiraga iyo bamuvura, ibyo bindi bikanakurikiranwa, ibyo bamwishyuza bakazabimwishyuza se, cyangwa ubimwishyurira akabimwishyurira. Iyo case yarabaye, irazwi, ahubwo abayigizemo uruhare sinzi aho bari hehe ubu. Ubwo urasanga nabo they just walked away free. Minisita wa Justice, ndashaka ko iyo case, ndashaka kumenya uko byagenze. Yes. Babikoze icyo gihe ndibuka, erega byaje no mu kabineti turabiganira, ariko abo bantu bagombaga gukurikiranwa bakoze ibyo ngibyo. Hey. Okay. Wowe ukwiye kubikurikirana, uba uvuga ngo ntubizi, ubimenye. Ndabikurikirana. Naho ubundi ntacyo hakora. Ubimenye nubwo bimaze igihe, ndashaka ko ubikurikirana wowe ubwawe ukabimenya, hatazagira ikindi kiba nk'icyo ngicyo n'ahandi. Yes, you have to.